ko babaje ne His Excellency yemereye ko bazamusura bagatarama kanabwira ati ariko hageyo bakera ati twebwe kuko akantu twatangiye kukabona kera ati yo dutaramye buri uyu muntu watangiye kubona akantu kera mutaramyarana aranagaba aranagaba ni ako kantu kajemo niko katumye hari hajyayo bakya simbizi niba ariko oya kuko kugaba se kukugaba ariko kubwanje byari kuryoha ko buriya mu karere ka Bugesera ni bunini buriya abahanzi n'aba influencer n'abaki rusisi rwe bagombaga kurenga abagaba mu mubare abana batanarenga nyine abo nibo bazi nabonye sanga bari abo mu Karumuna gusa n'izo mu Karumuna niho Bugesera honyine ndabizi se nyine nako kantu ngewe nabonye kataka katahuye n'ibyo natekereza ari nabo bonyine batuye mu Bugesera bo biterwa nyine ni bya bindi byo kuvuga ngo nudatura mu murwa umwami Yesu ashobora kuzaza n'ubundi urangaye sibyo birashoboka ko rero bariya nabazwi ni abantu bari kugatara ni abantu mbega byashobokaga ko babaroperi ariko mu Bugesera bwose ntago ari bariya gusa ngo nawe hari na oya birashoboka ko ari nabo gusa ntabwo ari bo gusa ngiye ndi kubwira Jean suis sûr nanone icyo kintu wari uvuze nawe hari n'umuntu ushaka nawe bashaka kukugirira ikiza akakubwira ati yo liste y'idukorere y'abantu tuzakira y'abartiste bari aha naha ukabona nyine hari abo utajyana yego biranashoboka kuko nanone haba ari urwego ugomba kugeraho kugira ngo ariko hari harimo n'abantu nabonye nanazi ngiye ushobora gusanga ari abari bari kumwe na muzehe ukuntu hari abantu b'abartiste se badanje abantu uzi nk'ubu ukoze nka eshansiyo mu Rwanda ukabaza abantu bazi nka Michael Makembe ukabaza ngo ni bangahe oya kandi ngenzi n'abanyamakuru nabajije Mike Kayihura bakambwira ngo ntabwo bamuzi wenda Mike Kayihura we hari utuzi iki yakoze tw'inzonga mu biro abantu hano baratwumva cyane oya nasanze abanyamakuru bari no bavuga bati ntitumuzi ariko nka Makembe none nk'ubu utazi Kayihura amubaje nka Makembe kandi Makembe urwego ariho kuri uri hejuru cyane ariko ugasanga nyine Michael Makembe ari abandi bantu babitwa ba Metusera babitwa ba Erasme hari abahanzi bakomeye benshi cyane mu gihugu bafite na impact nini mu muziki n'utuziki twa hatari ariko ugasanga nyine barerok babandi bikorera umuziki wo gucuruza gusa nyine ahantu kandi mu ma festival akomeye gusa abakora world music bitameze nka mituweli ari gahunda buri munyarwanda yibonamo bafite nyine batameze nka gatunda mituweli de sante n'urugero rwiza rwa gahunda ya leta abantu bose bitabira kabisa yego bose ku buryo tuvuge yuko rero nka Chrisi akora umuziki wa mituweli Chrisi se buriya hari umuntu utumva umuziki we hawe janawe abasaza cyacuru abagi ngo ba Makembe bakorera barambo yana ba Makembe akora ibiziki za MMI za rama na mituweli n'abatu n'abavukanye ubu neza bose barandi za MMI tazana nibindi ntavuze kubera ko tutabyumvikanyeho ibingibi impamvu nge nari navuze tubivugeho ibingibi bigomba gutera ishyaka n'abartiste b'abakiri batoya kuko nahoze mbona ni sinibuka neza ni ari Clement Disi wari urimo arabivugaho avuga niba umwartiste ageze ku rwego aha request umukuru w'igihugu mu cyumweru kimwe ikaba exhausted mu cyumweru kimwe bigakorwa bikwereka influence abo bantu nyine barimo baragira ariko n'agaciro iyo industry irimo irahabwa kuri ubu ngubu aba artiste batoya rero bitandukanye na kera hano bari noza president hari ukuntu yabaye cool cyane muri iyi myaka mbere yashoboraga kwirengagiza I'm very sure ko hari abahanzi yabagazi ariko twavuga tuzi ko wenda umuntu yakoreye geste runaka ariko nabyo bintu yigeze kubivuga urumva sinzi umuntu wabimaje muri interview amubaza ati tukuzi nk'umuntu urakaye udaseka
ubati mu myaka ya mbere niki cyari gishimishe cyari ku buryo n'akisekeje nabo ariko ati kuri ubu ngubu nibura urareba ibintu ukabona araho bigeze ukamwenyura kuko niba ashobora kujya gufata ijambo agakotinga agavuga ati byo nari kuvuga na Oresi yabivuze urumva n'ukuvuga ngo n'umuntu azi yasubiramo izina rye arabizi aho yajya hose aramuzi uwo muntu kandi mbere byarakugoraga umuntu ya mentioningaga waravuga ati isiraguye inyenyeri zirahabaye kabaye uretse ko n'ubwo uwo ya mentioning uwo ari we wese ntago ari ibintu bya buri wese none ubu ngubu n'abantu b'aba social media influencers bafite amazina atari aya aba arivuga kamwe ariko njya nkubona ndakuzi aturetse ko igisuru ujya ukoresha ntago ntago yavuze igisuru ati hari ifoto itari yawe ni ariko se ni njye nanjye ufite freedom of speech Trump bamushije isasu ry'umutwe nabonye bitari no kuvugwaho rumwe bamwe bati ngo yari irashishije abandi b'inzobere muri za conspiracy ariko sinzi ko akirashisha ngo ukinisha ahantu hegereye umutwe cyangwa umutwe nibyo nibyo ari abantu twari turi kujya impaka ndababwira ni mwe kusajya mu kabya ari ibyo kirashisha wenda bamubwira karasa nk'akaboko cyakaguru yego ariko umutwe ibintu byo ku mutwe ndetse abanaliste babigaragaje neza yuko yagize amahirwe araswa ari kureba neza aho isasu ryari riri guturuka kuko reba isasu ryafashe ku gutwi kwe uri kubona reje niba isasu rije rikanyura hano rigakora ku itama rigakubita ku gutwi ndamutse nari meze gutya urumva mpita njya muri angle neza ritari ku bitano byari guhita ariko rikora hano muri cerebrum muri nyiramivumbi kuri ku gice cy'inyuma cy'ubwonko ririya sasu byari guhita ribwanura cyane urumva ni imana Trump yigiriye araswa ari kureba muri icyo gice isasu riri guturukamo kuko iyo agira gutya cyangwa akagira gutya ho gato kandi wibuke yuko umuntu uri kuvuga speech abahindukira areba abantu cyane cyane Trump we noneho abahindukira gutya timing imana yamwikirijemo nuko yarebye mu gice isasu riri guturukamo umuntu rero wari wese wanyumvisha ko ngo yirashishijwe ngo yagize gutyo ibyo bintu niyo yaba afite airpiece bari kuvugana n'umurashi ntibabihurizaho kuriya umusaza ndabona yageze muri Aren muri Aren nari mbizi ko hari irusororo muri Intare Arena nari mbizi ko hari bubakantu nabonaga nanjye najyayo gahunda iri gutegurwa yo neza ubu nanjye najyayo pe ahubwo se nta ka invitation twabonye se ngo ko ndi kumva akanyota gaheze kanjye numva nari ndangaye ntago nabimenye neza igihe byabereye ariko nanjye ubwo se telefone yanjye ariko izankoraho yo telefone yanjye izankoraho bo ikintu gihari rero ni iki nuko Donald Trump afite impamvu nyinshi zatuma abantu bashaka kumurasa mbere na mbere abademokarate nibo bahise batangira kugira ubwoba bw'uko bashobora gushinjwa ibi bintu nibo bidumbukije bwa mbere uwitwa Barack Obama Hussein yemwe n'abandi bagiye batandukanye nyuma ya Joe Biden yaje guhita agira ikintu abivugaho avuga ati amerika ntago ari ikibuga cya politike irimo ubwicanyi cyangwa se violence urumva ariko igihari nuko n'ubundi abanaliste baravuga bati ninde udashaka Donald Trump n'abademokrat of course aha ntawamenye ibyo ari byo ngibyo ngiye kubiharira wowe n'izindi nzobere zimwe mujya mudukurikirana ibintu systeme iragaragara neza ibyo bintu Donald Trump Pierre Chanel byari byageraho Donald Trump azira yuko afite amafaranga gusa uretse ko ayo mafaranga nawe niyatuma afunga umutwe ntabwo ashaka kugendera ku mahame ahari abandi ba perezida basanzwe bagenderaho niyo mpamvu avuga ati njyewe nimba perezida mbasezeranyije ko intambara yo muri Ukraine izahita irangira ako kanya nta n'umunsi umwe bizamfata kandi iyo avuze ibyo hari abantu bafite inganda zicuruzayo intwaro bahita bavuga ati uyu muhamba ararapfuye twinjiza twebwe twinjiza miliyari ku munsi none umuhamba ari kudusezeranya yuko ngo azahita adukura amatamuka byose abihagarika so rero hari abantu benshi bashaka kwica Trump rwose so reka dusoreze aha ngaha
ubundi dutaye tujye kureba uko abantu babyina insinzi hirya no hino aho barimo barazibyinira hatandukanye. Kagushimire cyane Sam, wowe na Trezor mwakoze cyane. Turagushimiye cyane nawe. Kadushimire n'abadukurikiye kuva dutangiye ikiganiro kugeza ubu ngubu, ahantu hatandukanye mwa muri hirya no hino mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Ki technique yadufashije iyobowe na Evelyne, hakaza Dani, Gigis ndetse na Bishop. Mwakoze cyane mwese, tuzasubira ku munsi w'ejo. Imana ibarinde.